mwaramutse neza. Yesu ashimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Yesu turamushimira uduhaye kubyuka amahoro. Reka turirimbire Imana, dushyire Yesu hejuru. Akajya gutera ubwoba takurusha kwihana, akajya gutera ubwoba takurusha kwihana, nakajya gutera ubwoba waguhamagaye abarusha amaboko kuko waguhamagaye byose arabitegeka. Haleluya. Yego Yesu, ndagushimira igitondo nk'iki Yesu, ubirusha amaboko urabitegeka byose. Ndagushimiye ko wategetse umunsi ugakinguka, tukaba twongeye kubona undi munsi. Wategetse ubuzima bwacu, dusubiza umwuka turahumeka. Turagushimiye Yesu, uri kumva gusenga. Turagushimiye Yesu ko uri mu ruhande rwacu, byose urabitegeka, utegeka ibyacu n'abacu. Ndagushimiye Papa, ubarusha amaboko. Niyo mpamvu tukwiringira, niyo mpamvu dukomera, niyo mpamvu utagira ubwoba, niyo mpamvu dukomeye. Ndagushimiye Mwana. Igitondo ni wubahwe, igitondo nushyirwe hejuru, igitondo izina ryawe ni ryiza. Urahambaye Mwami, singizwa Papa. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Mwaramutse n'uyu munsi ni ngo utakurusha gusenga ntagutera ubwoba. Ntugire ubwoba bw'abadasenga, ntugire ubwoba bw'inkozi z'ibibi, ntugire ubwoba bw'abanyabyaha. Ahubwo wowe komera ku Mwami Yesu. Senga, ihane, izere. Ni ibintu bitatu. Takurusha kwizana nakajya gutera ubwoba, takurusha kuba maso nakajya gutera ubwoba, yakurusha ubutware wowe ujya umurusha Imana. Haleluya, shimwa Mana. Ndagushimira Data, wowe ujya umurusha Imana, byose arabitegeka. Yes. Haleluya. Ntakajya gutera ubwoba takurusha kwizera, ntakajya gutera ubwoba. Iki gitondo menya ngo utakurusha gusenga, utakurusha kwihana, utakurusha kuba maso, utakurusha kwizera ntagukange. Wowe ujya umurusha Imana mu izina rya Yesu Kristo. Wowe ujya ubarusha Imana. Haleluya. Wanjye we uramenye utuze kandi ukomere, ituze no mu byiringiro hari igisubizo, kwitonda ukarindira byemeza umutware. Ituze no mu byiringiro hari igisubizo, kwitonda ukarindira byemeza umutware. Haleluya. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Imana isingizwe. Yumva gusenga, takurusha gusenga ntakagukange, takurusha kwihana ntakagukange. Haleluya. Takurusha kwizera ntakagukange. Ngiyo mwaramutse iki gitondo, wigira ubwoba niba uzi gusenga, niba uzi kujya umutima wawe wihana, wigira ubwoba. Niba uzi ko wizeye Data wa twese, wigira ubwoba. Imana ihabwe icyubahiro, Imana isingizwe. Reka dusome muri Matayo 17 umurongo wa 17 n'uwa 18. Matayo 17 umurongo wa 17 n'uwa 18. Yesu aramusubiza ati, yemwe bantu b'iki gihe biyobagiza batizeye, nzageza he kubana namwe? Nzabihanganira kugeza ryari? Nimumunzanire hano. Yesu aramucyaha, Dayimoni amuvamo, umuhungu ahera ko arakira. Amena. Imana ishimwe. Iki ni igihe cyo gukiza. Yesu ari gukiza. Ndashima Imana. Uyu mubyeyi yari afite umwana urwara igicuri.
iyo uhasomye hose kuva ku murongo wa 14. hanyuma umwana amuzanira abigishwa ba Yesu abigishwa be bimananira kumukiza. hanyuma uyu mubyeyi we yigira kuri Yesu aramwinginga tinyaboneka, aramumuzanira timbabarira unkiriza umwana. Yesu niko kumubwira ngo nimumunzanire hano. kuri 17 arabasubiza ati yemwe bantu b'iki gihe biyobagiza batizera, nzageza he kubana namwe, nzabihanganira kugeza ryari, nimumunzanire hano. ngo Yesu aramucyaha cyaba dayimoni amuvamo, umuhungu ahera ko arakira. yari umwana w'umuhungu. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro yo yaduhaye Yesu. Reka dusenge iki gitondo, wisengere kwizera. Ushobora kuba utizera, isengere kwizera iki gitondo. Bwira Yesu ngo ndagarutse. Wabashije kwizera Yesu nk'umwami n'umukiza, amazina yawe aranditse mu gitabo cy'ubugingo, uri uwa Yesu. ariko ubuzima bwawe ubayemo kwizera wapi? Kwizera ko Imana yakugirira neza wapi? Kwizera ko Imana yagutabara wapi? Ongera wisengere kwizera. Bwira Yesu ngo ndakwizeye, ndakwizeye kukiza. Wakijije uyu mwana w'uyu mubyeyi warwaraga igicuri. Ubwire Yesu ngo ibyanjye ntibizakunanira. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu haguruka, fungura umunwa, ntugire ubwoba. Utakurusha gusenga ntagukange, utakurusha kwihana ntagukange. Mu izina rya Yesu, utakurusha gusenga reka mbisubiremo, ntagukange, ntagutere ubwoba. Upfa kuba ufite umutima wihana, upfa kuba ufite umutima uri gusenga, uri gushaka Imana, uri gufata ibihe byawe ugasenga, kandi upfa kuba ufite kwizera. None rero iki gitondo ijambo ryavuze ngo abatizera nzabagirane kuri 17. Bantu mwiyobagiza abatizera, isengere kwizera. Bibiliya iravuga ngo umukiranutsi azahereshwaho no kwizera. Niba ushaka kubaho gira kwizera. Haleluya. Kandi wibuke ubwira Yesu uyu munsi ngo cyaha uyu mudayimoni. Dayimoni yose wabonaga yicyahe mu izina rya Yesu. Twahawe ububasha n'ubushobozi bwo gukandagira inzoka na sikoropiyo. Mu izina rya Yesu abadayimoni barahunga. Mu izina rya Yesu imyuka mibi irahunga. Mu izina rya Yesu kuko umwana ararwaye indwara y'igicuri birahunga. Mu izina rya Yesu indwara zirahunga. Ntihagire ikigutera ubwoba. Upfa kuba wizeye Yesu, upfa kuba umwiringi, upfa kuba uri gusenga, upfa kuba uri kwihana. Haleluya. Humura ibyawe birakira. Humura uko uyu muhungu yakize ngahera karakira, nawe Yesu arakiza ibyawe kubera ko wizeye. Mu izina rya Yesu biracyashoboka cyane. Mu kwizera Yesu biracyashoboka, mu gusenga biracyashoboka. Iki gitondo reka dusenga Imana. Adonai ndagukunda, Uwiteka nyiribihe ndagukunda, Elohim uri mwiza. Yesu tugusize hejuru mukiza, we waje kudukiza. Ndasenze mwami kugira ngo umuntu wese uko agusaba umusubize uyu munsi. Turagushimira uyu munsi Papa, buri saha yose y'uyu munsi ongera usuke kwizera. Bantu bakwizere, ibyiringiro byongere bishinga imizi muri wowe. Mu izina rya Yesu tubabarire kutizera, bagiye batizera bababarire. Abafite imitima ihagaze ntibizere bababarire. Abanyabwoba bababarire kuko kubwoba bugwanya kwizera. Natuye kwizera. Reka abantu bahagarare mu kwizera, reka abantu bagire ibyiringiro mu kwizera. Reka mu izina rya Yesu Kristo uyu mwanya imbaraga zongere zibashingisha ibirenge, bizere ijambo ryawe. Icyo uvuga ni byiza si bibi. Bantu basoma ijambo, usoma ijambo bizamura kwizera, bizamura ibyiringiro. Bantu bongere barebe imirimo yawe n'imbaraga zawe, bareba aho bakuye naho bagejeje, maze bitume bagira kwizera. Haleluya. Bizere basenge, bizere mu kwizera hazamo kwihana, bizere bahagarare badatinya mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Yesu turagusabye uyu munsi, cyaha dayimoni zose ziri mu buzima bwacu, migambi y'abazimu n'abazimukazi, migambi y'abantu, inzira dayimoni zacagamo ziturwanya. Igitondo turavuze ngo zive mu buzima bwacu, zive mu bibereho yacu, aho satani yacaga hose. Mu izina rya Yesu, nk'uko wakijije uyu muhungu agakiriye indwara y'igicuri, n'abari kukiza
kiza iki gitondo, kiza ubuzima bwacu, kiza imibereho yacu, kiza mu kazi kacu, kiza mu mirimo yacu, kiza mwami ibiganza byacu, kiza Yesu umutwe yacu, kiza igihimba n'amaboko, kiza mu mwuka wacu, hakire burundu. Twakiriye ubuzima mu izina rya Yesu, twakiriye kubaho, kiza imyaka yacu yo kubaho, dukize buri wese n'icyari kimuruhije, kidukize mwami, kirangize cyaha umwuka wose wari waradutereye, dayimoni aho zari zaranyuze zicyahe nonaha mu izina rya Yesu, zihunge amazina yacu, zihunge future yacu, zihunge imibereho yacu, maze tugende twidegembya, maze tugende mu mudendezo wawe mwana. Turagushimiye ko mu izina rya Yesu bigishoboka, turagushimiye ko mu izina rya Yesu bikunda. Uyu munsi uradukiza amadayimoni yari yabibasiye ubuzima bwacu, amadayimoni yatugenzaga muri izi mpera z'umwaka, imyuka ihaguruka mu mpera z'umwaka, uyikize imiryango yacu, imyuka ihagurukira abantu muri izi mpera z'umwaka, mu izina rya Yesu, mu bubasha bwa Yesu, mu buntu bwa Yesu. Urakoze mwami, urakoze Yesu kudukijije ikibi cyose, kudukijije ibyo bari bagambiriye, kudukijije imihigo y'abakorera Satani, kudukijije migambi yose y'umwanzi. Turagushimiye, ibyo byandikwe mu mwuka wacu, byandikwe kuri buri saha y'uyu munsi, byandikwe mu kirere cyacu, byandikwe aho turi bunyure hose, ko Uwiteka dukijije imigambi y'abadayimoni, imigambi y'inkozi z'ibibi, imigambi y'abakorana nabo, byose ni mu izina rya Yesu tubyambaje. Urakoze mwami, amen. Haleluya, haleluya. Urakoze Yesu, shimwa. Imana irakoze. Umunsi mwiza, mwari kumwe na Mama EBENEZER kuri mikro. Ntiwibagirwe gukora subscribe na share, kandi ugenda uvuga ngo utakurusha gusenga ntagutera ubwoba, utakurusha kwizera ntagutera ubwoba, umaze gusengera kwizera kwawe kurushaho kwaguka, kandi utakurusha kwihana ntagutera ubwoba. Shalom, shalom.